How are you, my friends? How do you do? Brothers and sisters aloud, how are you? How do you do? Gahunda yo niya yindi ni love salvation na deni. Muri gahunda nk'ibisanzwe turebera hamwe utuntu n'utundi mu rukundo, kwiga, kubaka ndetse no gukomeza urukundo hamwe na D Double D Girls for Prince Lucky Deni, umugabo utigora goreka, usiza sakaza, utakatatraza amagambo. Mumpundire turebere hamwe amagambo ukwiye kujya ubwira umukunzi wawe. Nta muntu uzagutwara umukunzi wawe n'umwandikira ubu butumwa tugiye kurebera hamwe. Mu rukundo hari utuntu duto duto ukorera umukunzi wawe ntabe yakwibagirwa cyangwa ngo agusimbuze undi. Uha ubutumwa bugufi umukunzi umwifuriza ijoro ryiza ni kimwe muri ibyo bikorwa. Mwaba mukundanye cyane cyangwa se byoroheje, yaba ari hafi yawe cyangwa se ari kure, yaba mubonana cyangwa se mutabonana akenshi, dore bumwe mu butumwa bwiza bwanditswe na Deni buzatuma ubasha kwigarura umutima w'umukunzi wawe ndetse bukazamutera guhora mwenyura igihe agutekereje. Ubutumwa bwa mbere muri ubu icumi twaguteguriye wagakwiye kuzirikana wowe mukunzi wacu wahisemo kubana natwe uyu munsi n'ubu bugira buti: nta wundi muntu nifuza kuba ndi kumwe nawe atari wowe. Nifuza ko wagumana nanjye ukankundira kugeza nsinziriye iri joro. Ubutumwa bwa kabiri muri ubu icumi twaguteguriye bwanditswe na Deni bugira buti: muri ubu butumwa nguhaye urukundo rwanjye rwose, ndifuza kuba naguhobera ngusomagura isaha. Ubutumwa bwa gatatu muri ubu icumi twaguteguriye wowe mukunzi wahisemo kubana natwe kuri channel Deni iradukunda n'ubu bugira buti: nicishije bugufi ngo nereke umwiza wanjye kuri iyi si ko mukunda cyane kandi mwifuriza kunyurwa n'iri joro. Ubutumwa bwa kane wagakwiye kohereza umukunzi wawe n'ubu bugira buti: ndifuza ko twarangiza igicucu tuganira tudateze kurambirana kuri ibyishimo byo kuganiriza. Ubu ni ubutumwa bwa kane wagakwiye kohereza umukunzi wawe umwifuriza ijoro ryiza. Ubutumwa bwa gatanu bugira buti: ndabizi ko ari urugendo rushya kuri twe, gusa tuzishima kuko ejo hazaza hatubikiye ibyiza. Ni wowe uzamura amarangamutima yanjye. Ubutumwa bwa gatandatu twari twaguteguye wowe mukunzi wacu bugira buti: kimwe mu bigize ibihe nkunda buri munsi ni igihe nganira nawe ngana igitanda, uranshimisha. Ubu ni ubutumwa bwa gatandatu. Ubutumwa bwa karindwi bugira buti: nanga urunuka iyo uri kure yanjye, mpora mbara iminsi ntegereje kongera kukubona, gusa menya ko ngukunda, ijoro ryiza. Ubu ni ubutumwa bwa karindwi twari twaguteguriye. Ubutumwa
bwa munani buragira umuti. Inzozi niyo mahirwe nsigaranye iyo kubasha kukubona. Niyo mpamvu shenge munda kuryama buri joro. Nshimishijwe nshimiye kongera kukubona. Gacenda uragira umuti. Ndifuza ko wamenya ko ari wowe nyine undi mu bwenge. Mbere yuko ndyama, ndifuza ko nakomeza kukubona na nyuma yuko mbyutse. Ndagukunda, isubiremo, ndagukunda. Ubutumwa bwacu twabuteguriye ari nabwo bwa nyuma bugira buti. Ndyamye ntegereje gusinzira, ndyamye ntegereje gusinzira gusa icyantwaye ibitekerezo ni uburyo nakugundira nkubonye. Dusoza twandikire muri ubu butumwa 10 uko wumva bugufashije kurusha ubundi. Twandikire utubwire kuri wowe icyo urukundo ari cyo, udusabe n'icyo twakubwira kirebana n'urukundo. Niba ari ubwa mbere, subscribe, share, comments, tujye tubana, turabakunda. Call me Oscar Learner, Tactical Trainer. Don't worry, cause of a different testimony behind. Shalom, peace to you all.